ngo Dawidi arasa ngo asanga Samweli ngo afite ngo amavuta mu ihembe, ngo amaze ngo ahageze ngo amuzamukana mu nzu. Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amahoro y'Imana abane namwe. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kubana namwe kw'aya masaha tukaganira ku ijambo ry'Imana. Reka dufate Bibiliya zacu tuzibumbure, tujye mu gitabo cya Samweli wa mbere ibice 16, turahera ku murongo wa 6. Igitabo cya mbere cya Samweli ibice 16 n'umurongo wa 6 turageza ku wa 13. Uyu munsi nshaka ko tuganira cyangwa ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye, ivanga Imana ni gutoranya. Izagutoranya itarebye iwanyu. Imana nigutoranya izagutoranya itarebye iwanyu. Reka twihuse dusome ijambo ry'Imana nk'uko twabivuze. Igitabo cy'umuhanuzi wa mbere Samweli ibice 16 n'umurongo wa 6 tugeze ku wa 13. Nuko basohoye aho yitegereza Eliyabu, aribwira ati ni ukuri uwo Uwiteka yimikisha amavuta nguyu imbere ye. Uwiteka aramubwira ati Samweli, ati nturebe mu maso he cyangwa ikirere cye ko ari kirekire, namugaye. Kuko Uwiteka atareba nk'uko abantu bareba. Abantu bareba ubwiza bugaragara, ariko Uwiteka we areba mu mutima. Yesaya ahera ko ahamagara Abinadabu umukurikira. Samweli aravuga ati uyu nawe si we Uwiteka yatoranyije. Yesaya ariyongeza amurika Shama. Nabwo Samweli aravuga ati uyu nawe si we Uwiteka yatoranyije. Nuko Yesaya amurikira Samweli abahungu be 7, maze Samweli abwira Yesaya ati aba si bo Uwiteka yatoranyije. Samweli abaza Yesaya ati abana bawe bose ni aba? Aramusubiza ati hasigaye umuhererezi, ariko aragiye intama. Samweli abwira Yesaya ati mutumire bamuzane, kuko tutari bujye kurya ataraza. Nuko aramutumira, amujyana mu nzu. Yari umuhungu w'inzobe ufite uburanga kandi w'igikundiro. Uwiteka aravuga ati haguruka umusukeho amavuta, niwe uwo. Samweli yenda ihembe ry'amavuta ayamusukaho imbere y'abakuru be. Uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka ukajya aza kuri Dawidi cyane. Nuko Samweli arahaguruka asubira i Rama. Amen. Mana yo mu ijuru ibaha umugisha kubwo gutega amatwi iri jambo dusomye.
amagambo avuga ku bagabo bagera kuri 5. uwa mbere yari Samweli. Samweli wari waratoranyijwe n'Imana. uwa kabiri yari Yesaya. Yesaya w'umukene wabaga i Betelehemu. uwa gatatu yari Shama. uwa kane yari Abinadabu. uwa gatanu yari umuhungu mukuru wa Dawidi. Reka mbanze mbibwire, mazina yanjye nitwa Turacyari Ab'Umukiza Innocent. Ndi umubwirizabutumwa bwiza, aho Imana idutumye turi tayari cyangwa tuba twiteguye kujya kuvuga, kuko nicyo Imana yaduhamagariye. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu. Ndi umukristo wo mu itorero rya Assemblée de Dieu. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana. Dusomye ku ijambo, nababwiye ngo Imana nigutoranya ntizashingira ku muryango. Imana ireba Abisiraheli uburyo bari bariho bari kurwana intambara. Babanje kurwana intambara ikomeye ngo baramirwa kuyoborwa n'abahanuzi, kuko mbere Abisiraheli bayoborwaga n'abahanuzi buzuye umwuka w'Imana, ariko barangije ngo bararambirwa. Bajya kwa Samweli bamubwira ati, Samweli, turambiwe kuyoborwa mu buryo bwa gihanuzi. Ayiwe, mw'iyi minsi cy'imbabaza hariho amatorero menshi yamaze kurambirwa kuyoborwa mu buryo bwa gihanuzi. Hariho abakristo benshi batakiyoborwa mu buryo bwa gihanuzi, bashaka kwiyobora no kuyoborwa no gutegekwa. Ngo Imana ibwira Samweli ati, bihorere, genda ubimikire Sawuli mwene Kishi. Genda ubimikire Sawuli mwene Kishi aba ari ubayobora. Samweli ngo abimikira mwene Kishi, ariko amaze kubimikira mwene Kishi, Imana ntiyamukunda, Imana ntiyamwemera, kuko Imana yari igifitiye impuhwe ubwoko bwayo. Oh, haleluya! Imana yari igifitiye impuhwe ubwoko bwayo. Hari igihe Imana itugirira impuhwe ikareba uburyo tuyoborwa ikababara. Biramubwira ati, Samweli, nshaka kunyimikira undi mwami. Yambwira ati, fata ihembe ryawe uryuzuze amavuta, nurangiza gufata ihembe ufate n'ibitambo, werekere i Betelehemu, ugende ku mugabo witwa Yesaya. Bibiliya iravuga ngo yenda inyana azamukana n'ihembe, ariko Imana yambwira ngo uzabwira abantu ko ugiye gutamba. Dukwiye kugira ubwenge n'uburyo dukwiye kuba tugendana n'Imana. Waragenda ageze i Betelehemu, ngo abantu bamubonye bahinda umushyitsi, kuko bari bafite ikibazo yuko bari baranze kuyoborwa n'Uwiteka Imana. Ako umwami uzabayobora, ngo abimikira Sawuli. Ngo ahageze ngo abwira ab'i Betelehemu ati, mwiyeze. Oh, haleluya! Mwiyeze. Ngo bariyeza, ngo afata na Yesayi n'abahungu be 7 arabesa. Amaze kubesa nuko basohoye aho yitegereza Eliyabu, ngo mwiza cyane. Icya mbere yari muremure, icya kabiri Bibiliya iravuga ngo yarushaga ubwiza Abisiraheli bose, icya gatatu ngo yari mugari cyane akaba munini. Yari mugari cyane ngo akaba munini. Barangije
ngo Imana ngo ibwira Samweli ngo Samweli we wireba nk'umuntu, wireba nk'iki, nk'umuntu. Ngo Samweli yari yitegereje nk'umuntu, abona Eliyabu ngo yari muremure kandi yari uw'igikundiro, ariko Imana yari yamugaye. Ngo basana murumuna we nk'uko twabisomye, basana murumuna we Eliyabu. Samweli amwitegereje mwabona ni mwiza cyane, mwabona afite igikundiro, aravuga ati noneho n'uyu Uwiteka yimitse. Oh haleluya! Samweli ubwo yari afite ihembe ryo mu kwaha ryuzuye amavuta, aravuga ati noneho n'uyu nguyu wazamuye wagiye kumusukaho. Imana iramubwira ngo hoya so, kuko njyewe ndeba nk'Uwiteka Imana. Mwene nyina bari mutoya ngo yari mwiza cyane nawe. Samweli aravuga ati noneho Imana n'uyu nguyu ihisemo. Mu Bisiraheli bari bamenyereye ko umuragwa w'umugisha ari umwana w'imfura, ariko Imana yose ko yari yabibonye. Haleluya! Oh, ngo bazana Shama. Shama hageze ngo Uwiteka aravuga ngo nawe namugaye, nagize nte, namugaye. Yesaya biramutangaza, Yesaya arumirwa, ngo amurika abahungu be bose uko bari 7. Amaze kubamurika, Samweli aramubwira ngo hoya nta n'umwe uri mwaba ngaba. Ngo abaza Yesaya, aramubaza ngo mbese nta wundi mwana? Igitangaza gikomeye, Samweli yeza Yesaya yari yamutumye n'urubyaro rwe rwose, ariko Dawidi we ntibamwibuka. Hari igihe abantu batakwibuka ariko Imana ikabikwibuka, hari igihe abantu batakwitaho ariko Imana ikabikwitayeho, abantu ntibagushyigikire Imana ikabigushyigikiye, abantu bataguha agaciro Imana ikajya ivuga ngo njyewe nguha agaciro mwana wanjye. Ngo aramutumira, niko Bibiliya itubwiye, aramubwira ngo ntabwo turya atari yasa. Ayiwe Mana we, ngo Dawidi aza yirukanka. Dawidi wari wuzuye urusogoro. Buriya hari ibintu biranga abashumba. Icya mbere aba yambaye urukote rurerure, icya kabiri abashumba batungwa n'inyotse n'amata y'inshyushyu, ntibaba bazi no kuyateka. Icya mbere ntiyigeze akaraba, kuko bari bavuze ngo ntiturarya, kandi ibitambo byari bimaze gutamba, byari bitari byatambwa. Bategereje Dawidi. Imana nigutoranya abantu bazagutegereza. Imana nigutoranya abantu bazagutegereza, bategerezwe no kureba uwo Imana yatoranije. Mu bantu bari baraho, Bibiliya ivuga ngo Dawidi araza. Oh haleluya! Ngo Dawidi araza, ngo asanga Samweli, ngo afite ngo amavuta mu ihembe, ngo amaze ngo ahageze ngo amuzamukana mu nzu, amuzamukana mu nzu. Sha Imana sha igutoranyije barakuzamukana, ayiwe barakuzamukana bakajya baguherekeza.
baramuzamukana hagati ya bene nyina. Baramusamukana ngo bageze mu nzu, ngo Uwiteka aramubwira ngo nuwo, ngo maze Samweli ngo amucucagiraho amavuta, ngo aramucucagira, aramubwira ngo ni wowe Uwiteka atoranyije ku mwami wa Isiraheli. Ayiwe, bene nyina baraho ngaho batangira kubaza se ngo why kubera iki ngo aza. Bene nyina, mama Dawidi aza. Mama Dawidi aza. Haleluya, Dawidi aza. Ariko Imana yari amaze kumwimika, azaba umwami koko. Haleluya, Dawidi azaba umwami. Imana imutoranyiriza ku mwami wa Isiraheli, imutoranya ntacyo ishingiyeho, kuko ngo yari yabonye ko ari umutima we wishimira. Haranira ko Uwiteka kwishimira mu buzima bwawe, haranira ko Imana ikunezererwa mu mibereho yawe, haranira ko Uwiteka akwishimira. Tugiye gusenga Imana mu migenzereze yawe, haranira ko Uwiteka akwishimira. Nimba uri umucuruzi, haranira ko Uwiteka akwishimira mu bucuruzi bwawe. Nimba uri umuhinzi, haranira ko Uwiteka akwishimira mu buhinzi bwawe. Yewe mu mirimo yawe ya buri munsi, haranira ko Uwiteka akwishimira. Reka dusenga Imana. Uwiteka Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, niweho Mana ishobora byose, Imana y'imbaraga, abantu bawe